Sinanishimiye kureba ukuntu Mana we, ndapfu Mana we, abahungu we, Mana. Rero iyo ni Nyambo nyine, ndamukunze mwiza, ndamukunda cyane. None apfa mama we nikinda mu gutusha uzabasure nabo barwaye muri bino bitaro. Ariko mama ni mwiza, noneho ni agashyitsi kandi ubukwe, sibyo? Bwa ni yagiye ambwiye ngo ni ninde? Yitwa ni Ni Kinana na Sam. Wow, yewe Sam yarahisemo neza. Bosco, Bosco. Urabona se biri kugenda biza? Ndumva n'umuriro wagabanutse rwose. Ukibeshya ugatusha n'akantu gato, turaza nibuke ko umuganga yakubwiye ko ari inshuti yanjye. Uyu nawe ukabuga bukunda n'umusaza amaboko yanjye. Nanjye uyu mugabo uri kuza kureba hano nta kintu na kimwe cyawaze. Ese ubundi waza uramukunda cyane n'uwo witayeho? Akubwiye ngo umenye ko umugabo wawe nimufite aha, usibe bimire no mu nda, tumva ikintu na kimwe na kimwe kuzana uvuga. N'inzozi se wanjye iki? Harya mama wawe nawe ari hano? Hari ibidakorwa hano iki? Niyo mpamvu utagomba kumenya. Mama wanjye we. Jya kureba bizinesi zanjye nyine. Umukoze waba uri umupfu, kuko na biriya byose utagira ngo mbyihanganira kubera ko utapfa, mbyihanganira kubera ubuzima bwa mama wanshinze. Komeza rero ubyihanganiye, kuko ubuzima bwa mama wawe buracyari hano kandi nanjye ndi hano, turahahanganira worohe. Umukobwa mwiza ngo yitonde, iyo bari bazi ibyabaye ni kubaritsemo. Ni mwiza. Nkavuga ko waniyenjejeho, hanyuma nanjye ubu nateka. Sha, ubu nikira ntabwo araza, namara kuhagera arumbwiye. Ubide. Icyo wumvishe. Gutekera. Ushobora kuba ndumva neza wenda, cyangwa nambaye ekuteri. Wasano mbonge nagukubita ubu ngubu, ubu nagukubita ukajya wakubiswe n'amashanyarazi. Hasi ibyo bintu wajya ubivuga unanabukora, cyangwa ubona nk'urujya munsi nawe muhombo wazamumye, ariko ikintu cyonyine wenda waza ukavuga ukaduhira ngakumva hakwihorera. Umunsi mwiza, ariko Nzagukubita ugira ngo ukubiswe n'umuntu. Tugerageze bigire basuriyemo gato, dore n'ubundi mumbe turwana mwere ukuntu ni amazambaro. Mbese niba nikanze iki? Ahubwo urikanzi kurya uwumva wanamukura mu ngo rwanda, wenda nababonye impamvu yo kukudunda. Nkavuga ko waniyenjejeho, ariko ubuva kuva aho nakuriye nta bantu bakinyiyenzaho, nta bantu bagishaka kurwana nanjye nabyo n'ibiri mu bintu bimbangamira. Najyaga nyakizi bamatumira abana nka bangahe cyangwa nk'abana nawe kubita gukomata nkomata, ariko na uku nyine ndi kugira gutya twanya gusa uko nawufata. Gushwanyaguza shama, Nshaka kurya iyo nguruka, ahubwo urimo uranyinjiriza. Tufa hafi byose ni Kibarekesha umuntu umutima meza. Umva ko najyaga ari njye wabaga washe. Nta kintu kindi igiye kuvuga, ariko ngiye kubwira ko avumbura iki azazavumbura yarenze bite? Wamuroze se? Turi muri Reka noneho bivuge neza. Reka nkakwereke. Akira. Ah.